aho nabaga mba mu nzi 2020 kageza amezi 8 bakajya kurega no kukagari wacu nago baretse ko bakire na bugingo nubu akazi kamwe nakoze ukwezi na hembwaga miliyoni 1,295,000 y'amadolari 2,250 ariko nagakoze igihe gito ko yari consultance cyo gina nkiste ade donc ntarajya muri université ikiba gisigaye hano mu Rwanda ntago babizi cyase nago babye gaciro ko ntibaje banatwishyura iyo ngeze muri Kenya banyishyura $1,000 ku isaha imwe kuvuga public speaking ntago mvuga bibiriye wifuza gutumiza ibintu by'amaelectronique amatelefone machine imodoka imyenda yo kwambara inkweto amabiju uze gutumiza by'umweko muri iguriro biraza kugenda neza cyane ikindi nkuko muri kwibona ku bantu mwifuza ngo gutumiza telefone igezweho ni telefone ya iPhone cyane cyane kubatumiza nko ku ruganda rwa Apple n'ibindi bikoresho byo muri Apple rwose turagira ku ruganda mu buryo buri direct ku buryo igikoresho utumima yaba ariyo iPhone 14 kiza gihendutse ku icya kigero cyo hasi cyane ku buryo utabona ahandi duhamagara ku izo 781 681 681 ubundi ubashe kubona ibindi bisobanuro bitandukanye ku iguriro maze uhahe mu buryo buhendutse kandi utarinze kujya kuri cyane twongeye tugaruke mu kiganiro inkuru yanjye turi kumwe na Apotre Mutabazi tukuzi byumwe kukumbuga nkoranyambaga zitandukanye tukuzi nka Apotre ubuzima bwanjye nagiye muri entrepreneurship kubera ko ntago nigeze nshaka akazi ko ku kwezi akazi kamwe nakoze ku kwezi na hembwaga miliyoni 1,295,000 y'amadolari 2,250 ariko nagakoze igihe gito ko yari consultance cyo gina nkiste ade donc ntarajya muri université nkora company yubakisha nkajya nkora amasoko kubakisha amashuri kubakisha ibitaro kubakisha ibintu nk'ibyo ngibyo ngeze ku myaka 23 Imana irampamagara kuba bamwe bende bashaka kutaba batabishyikira ariko Imana iravuga ukumva ijwi ryayo ikakubwira ndashaka kunkorera uretse ko nta wakubeshya buri wese Imana impamagaye batabyumva wenda kuba umwana w'umukire niteruraga icyuma noneho cyarananyubutse mbese uri wa muntu umeze nk'ikirara cyo ku muhanda kurenza uko wagaragara nk'ibindi byose so rero hari ukuntu tudutekereza abakozi b'Imana babasa gutya bambara gutya bavuga gutya ntago nabishyikiraga Imana irampamagara mbanza kutabyumva ariko nyuma uko ngenda ikomeza kunsanga ndabisobanukirwa njya mu murimo w'Imana ngiye mu murimo w'Imana bica mu bukene ukurumva kubakisha suba ngo narabihagaritse ahubwo Imana irabifunga noneho ukagera ku rwego uvuga uti ntago mbasha kubona 1,500 se aho nabaga mba mu nzi 2020 kageza amezi 8 bakajya kurega no kukagari noneho ikintu cyantangazaga Imana ni igitangaza imvugo y'Imana irahambaye Imana ntago itinya kuza bakujyanye ku kagari kukubaza impamvu utishye 2,200 by'amezi 8 ubwo ni ry'itandatu ubwiyo ni karibira yanjye ibyumweru bibiri uyu munsi ariko icyo gihe yari amezi 8 banjyanira ku kagari ariko wajya gusenga Imana nina kubwira ngo ejo uzarya mwana wanjye ahubwo yika kubwira ngo uzajya ugira inama abayobozi b'ibihugu mu gihe cyawe cyo gukoreramo iyo niyo Mana rero dukorera iza wowe utabibona utabisobanukiwe ubona nta cyerekezo ikakubwira ibintu utanashyikira noneho nihuse Mutabazi ubuzima bwanjye burakomeje ndakennye ndashonje ndongeye ndashonje wa mwana w'umukire wacu ntago baretse ko bakire na bugingo nubu ariko ikibazo uri umugabo ufite umugore ntago wajya kurya kwa so na nyoko noneho mbasha kubyakira ndavuga nti ubu nibwo buzima ndimo Imana izabunkuramo nkomeza gukorera Imana kuva muri za 2010 kuzamura kugera muri za 2018-19 gutyo icyo gihe noneho nibwo Imana yambwiraga yuko ngomba kwinjira muri wa muhamagaro yambwiraga kera muri za 2013 we yari yarambwiye ngo nzajya nkora ibintu bifitanye isano na politike na ekonomi z'ibihugu bitandukanye mbashe kugiramo contribution ariko nk'umukozi w'Imana icyo kintu rero kubera ko yakimbwiraga nkifite inzara nta nubwo nagitindagaho kabiri najyaga nkimbwira abantu mu buhamya bwanjye nyishonje wenda bakagira ngo nurwenya ndi kubatera noneho ariko
ntangiye kubishyira mu bikorwa cyangwa se kubikora bamwe bakaza kambwira ati kandi wajya kubitubwira ariko nabandi bakaza bakabitera amabuye kandi nabibabwiye mu myaka 5 cyangwa 6 ishize babwira ni nyamaze navuganye n'Imana kandi yambwiye umuhamagaro wihariye udasanzwe nuwo mutabazi rero na wabaye umwana w'umukire igihe cyo guhunga kigeze ntange ndahunga nk'abandi njya mu nkambi ya Kibumba nza kongera ndagaruka mu Rwanda nsubira muri primaire niga mbuwo wa mbere niga ngira amanota meza nta note ngira njya kuri université nyuma ariko Imana imaze kumpamagara njya gukora licence ya théologie njya no muri masters ya théologie cyo bita theology of divinity cyangwa se divinity masters of divinity ni théologie ku gatuti nkaba ndi umuvuga butumwa umwigisha cyane cyane nkunda gukora umurimo wanjye mu mavuta yo kwigisha kuko burya kwigisha no kubwiriza biratandukanye nkaba intumwa rero abantu bamwe ntago bazi kwitandukanya na pastor ariko burya technicoma ntago intumwa cyangwa se apotre na pastor si bimwe gusa wenda abantu baturebera inyuma baba bazi ko ari bimwe ariko technicoma uburyo umurimo ukorwa biratandukanye biba ari na byizi yo uwahamagawe amenye kubitandukanya nimba ari pastor agakora responsibility za pastor nimba ari apostle agakora responsibility za apostle ntabe wo kuvanga ibintu uri apotre byumvikane ko uri umuvuga butumwa uvuga ijambo ry'Imana umurashaka kwibaza wa apotre tuzi tubona kuri izo mbuga nk'imbaga zitandukanye ashaka kwibaza uri apotre twumva buri munsi utavuga ijambo ry'Imana tukumwumva cyane muri politique wabisobanuye nibyo tukumva muri showbiz wabisobanuye nibyo ufite urusengero rwawe cyangwa ahantu usengera wigisha ijambo ry'Imana ikintu cy'ambere kuba uri umukozi w'Imana ntibikuraho yuko ufite izindi mpano rero hari ikintu abantu bumvishe nabi wagira ngo baracyatekereza ko turi mu muhamagaro warewe kwarewe niho batagiraga indi gakondo ariko mwibuke yuko turi mu kwa Yuda cyangwa se mu butambyi bwa Melikisedeki uwo ngongo yari umwami w'i Salemu akaba n'umutambyi w'isumba byose uyu munsi ushobora kuba apotre ukaba n'umukanishi ushobora kuba apotre ukafite n'iduka ushobora kuba apotre ukafite n'uruganda ushobora kuba apotre ukaba n'umukinnyi wa ruhago so bivuze iki ahubwo abakozi b'Imana bose dufite impano zose mufite muzishyire hanze zikore none usange izo mpano Imana yabahaye yari bizwi ko muzaba apotre kuki itaguhaye kuvuga ijambo byonyine ikagwa wenda kuba waba mu mukanishi mwiza kanje mutabazi public speaking ni ibintu umuntu wese unzi ahubwo ari n'umuntu wambwiye ngo kuvuga kuri apotre ngo buse ngo nibyo ijambo ry'Imana ryo bivuga nuwanga ahubwo ugasanga we anzi nk'umuntu uvuga imbwirwa ruhame so rero ndi umuntu ufite iyo mpano ndetse iri ku rwego rwo hejuru nkunda no kubwira abantu ngo njye ni karasa ku rwego rw'isi mu bijyanye na public speaking ikiba gisigaye hano mu Rwanda ntago babizi cyase ntago babiye agaciro ko ntibajye banatwishyura iyo ngezeho muri Kenya banyishyura $1,000 ku isaha imwe kuvuga public speaking ntago mvuga bibiliya ariko mba ndi kugenda nshyiramo za principe biblique ariko ntago nanonsanga ni verse biblique cyangwa iriye nubango rero ni umuhamagaro ni impano Imana yampaye kandi ayikunda ikindi nibwo ubasha kugera ku bantu benshi kuko buriya hari ikintu abantu bagomba kumenya ubwami bw'Imana ntago bukoresha ikintu cya imposing bukoresha ikintu cya influencing influence na imposition ni ibintu bibitandukanye ufata ikintu ukagitsindagira mu muntu ubwami bw'Imana buza gakega cyugashirwa kwa waratwawe nk'urugero umuntu umwe ajya kubisobanura yafashe igikeri agishyira afata amazi yatabuye akubitamo igikeri gita gitaruka kigwa hirya arangira avuga ngo ibi ni nko kwempoza igikeri amazi ashyushye arabanga ariko iyo nimushaka kumenya uko ubwami bw'Imana bukora afata amazi akonje ashyiramo igikeri kiroga agenda yashyushya gato agenda avamo ubukonje asusuruka igikeri kigomeza koga donc cyagiye gushaka gutaruka amazi cyamaze no gucika intege kubera ko ari kugenda ashyuha agishyuhana agicika imbaraga none ukiza gushiduka gushaka gutaruka bitagishobotse ibyo rero bivuze ngo iyi Imana iguhaye iyo ngabire cyangwa se iyo mpano so iyo ubasha gukora ibyo nabandi bakora mu minsi yose ya buri munsi ukabikora avec excellence ukabikora ku kigero cyo hejuru cyiza bikorohera kuba babantu wanabasha kubabwiriza ubutumwa bwiza ndetse biranoroha kuko sina ngombwa kubabwiriza abo ngabo aho gutangira kugenda ugaragaza amahame ingengamyumvire indangagaciro z'ubumana z'abana b'Imana mu byo ukora bya buri munsi mu byo ubagenera cyangwa se mu byo muhuriramo noneho bo bakakwitegereza kuvuga ngo utandukanye natwe ni gute natwe twagira ubuzima nk'ubwo
ubuzima bw'ubutsinzi ubuzima bwo twe mu giye twapanitse ubufite calme mu giye twebwe byatuyobeye ubuvuga ngo don't worry iyo silence yikurahe rero by'umwihariko ijambo ry'Imana mu migani 11 umurongo wa 9 ugasimbuka ufata wa 11 hari amagambo iyo dukoze cyo kutwita paraphrase avuga ngo through knowledge the influence of godly citizens causes a nation to prosper ngo biciye mu bumenyi bw'abantu bafite imana muri bo ngo influence yabo ngo guhindura kwabo ngo gutuma imiji batuyemo n'ibihugu batuyemo bitumbagira mu butunzi ariko dutunze abakristo usanga kanyarira kizabonwa amara nkubwiye imisozi nasengeye watangara ariko kubisengeramo wenda nanjye narasengere icyo kibazo ariko narenga uko kwasengera tubone atuma Rwanda rutumbagira muri GDP ntabe wa murokore utagira icyakora utagira hajya wirwa kukarago wirwa mu cyumba cy'amasengesho utajye ugisohokamo ahubwo bamenye ngo kuba ufite imana muri wowe nimba uwo mukorana we na muterisanse mwese mwize no mwishuri mujya kunganya amanota ariko kuba wuzuye umwuka wera uri umuntu w'imana wari ukwiye gutanga umusaruro kubye gatatu we cyangwa kabiri at least double ntitube mwama ngo blessings ngo promotion double double promotion double ariko na service delivery ibe double abantu bavuge ngo nibigera ku bintu by'amanyanga n'uburiganya uriya ni umuntu w'Imana mu kazi turamuzi ibintu byawe biri ku murongo mu gihe twebwe wenda mu mihigo tuba twasigaye inyuma wabari imbere cyane rya jambo abana b'imiso banga imbere cyane ubundi abantu bagomba kuba bari imbere cyane ni abantu buzuye umwuka wera ibitekerezo biri icyo bita sound mind mu gihe igihugu gifite ikibazo societe ukoramo ifite ikibazo mu bucuruzi hari ikibazo muri cooperative hari ikibazo bavuga ngo mushaka umuntu w'Imana icyarababwira mu gikore ibyo ngibyo rero nibyo mvuga ngo nukugira ivuga butumwa ryuzuye aho nimba bibiri ivuga ngo muzaguriza amahanga menshi nimuzayaguzaho kuba ubutumwa bwiza bwaraje mu Rwanda byari bikwiye ko bigizwemo uruhare n'abarokore Urwanda rutangira kutakira inkunga y'amahanga yari yose biturutse mu bumana mu mahame y'ubumana ari mu babo bantu bamenye imana tukagira ku rwego tuguriza Djibouti tukaguriza Namibia tukazamuka kuri ubwo buryo kandi bikozwe n'amahame y'ubumana ari muri twebwe tukuzi byumwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye tukuzi nka Apotre ariko none tukakumenya nk'umuntu usesengura politiki ukajya muri showbiz nuko kuba Apotre tutaje twumva cyane cyane uvuga ijambo ry'Imana ibyo bintu bihuza gute abantu rimwe na rimwe ku byinsengero cyane cyane zuno ziri fiziko babyumva nabi Yesu nta rusengero yagiraga Petro nta rwagiraga Yohana nta rwagiraga ba Paul ntazo bagiraga bajyaga mu masinagogi bakajya kujya impaka n'abafarisayo bivuze iki kugira rusengero ni byiza simbirwanyije ariko sibyo bikugira umukozi w'Imana nge natangiye umurimo w'Imana ariko igihe cyo gufunga insengero kiragera barazifunga kandi nanjye ndabyemera kubera ko muri Kigali abantu bashaka gusenga bafite amave witari nk'ijana badafite sare ifatika ubona yanabagwaho rero icyo gihe ubuyobozi butugirira neza butushyiraho umurongo uvuga ngo donc uyu munsi umuhamagaro kugira ngo utangire umuhamagaro muri Kigali biragusaba nk'izo miliyoni ijana mu mugire ya kimwe cya kabiri cya gitari dusabwa mugire sare yujuje ibyangombwa makaro muri toilette n'ibindi byose kandi nabyo ndabishima kuko kuva babishyizeho nk'ibyo dusabwa tuzaya tugenda twisuganye kandi tubyuzuze ariko hari ikintu tugomba kumenya cyane no muri covid ntago twari twaretse kuba abapotre n'abapasteri kuko umuntu uzaza vuga ngo kuva sare yawe ikinze ntago uri pasteri nzamaze we muri covid warusigaye uri iki byanga bikunda rero turi abakozi b'Imana tutabigizwe n'amasare kafunguye cyangwa safunze cyangwa se nguvuge ngo ubwo ndamutse mbonye izo miliyoni ijana ngo nshyire yo sare cyangwa miliyoni magana atatu ngo nshyire yo sare hari mushuti wanjye afite sare Nyamirambo yamuhagaze miliyoni magana atatu ariko miliyoni magana atatu ntabwo arizo ziza kungira umukozi w'Imana imibiri yacu ni insengero niko biri ivuga Paul yaravuze ngo mumenye ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka nubanga urusengero Mutabazi ndarugendana by'umwihariko na ruriya ruri fiziko rugirwa urusengero nuko njye Mutabazi mpagaze nk'umunyamuhamagaro ntabwo rugirwa urusengero nuko wuzuyemo abakristo ijana icyo gihe byaba bimeze nk'ahantu habaye igiterane no habaye konseri habaye ubukwe n'umuhuro ariko inzu yitwa sare yitwa urusengero iyo ihagamazwemo n'umukozi w'imana wahamagawe uriho amavuta y'imana bivuze iki ahubwo Mutabazi ndasaba avuga ngo nubwo sare idahari nabwirije natanze ya message apostolique Mutabazi n'ubwo sare idahari bya bintu byose nakoraraga muri za nkutenye zitwa urusengero uri fiziko ndacyabasha kubikora uburyo mbikora strategically
strategically nabashe gukora planification nabashe gukora inyigo y'uburyo nzabikora ese ndaca muri YouTube channels ese ndaca mu buryo bwo gusura abantu nkagenda baganiriza by'umwe ariko ngere umuhamagara Imana yampaye ugomba kugira aho uhurira na economy na politike z'ibihugu binsaba cyane kuboneka amasare y'amanama n'amasare y'amahugurwa kuruta uko naboneka mu nsengero uyu munsi ntago mpejwe kuzijyamo ndabasha guterana ku cyumweru kuko nubundi urusengero ni rumwe itoro ni rya Kristo nge ntandwe ndarwanya abandi bantu nabandwanya bwanje simba rwanya nge ndavuga ngo dufite iyerekwa n'ishurirwa ritandukanye ntago nge naje kubarwanya ibyo mvuga nimba bitandukanye n'ibyawe vuga ibyawe nongereho ibyanjye none baba Kristo babyakira mu byo navuze mutabazi ijana akurimo bitatu bimufasha mu byo bavuze ijana akurimo bitatu bimufasha abihurize hamwe bimwubake byose bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza ndumva twakabaye tugira ikintu cyo kutarwanyana kudahangana kutumva ko nimba message yanjye irenze inyura bwenge ryawe mutabaza avuga politike avuga showbiz avuga nabiriya bindi harabona abwiriza utabwiriza kubera ko mbivuga none ariko nanjye kuva mbivuga harabandi ntabwiriza uriya yabwiriza ibyo tubyumvishe muri ubwo buryo twareka guhangana bidafite icyo bimaze ahubwo tugahuza imbaraga kuko unity is power ubumwe ni imbaraga umugozi w'inyabutatu ntagupfa gucika.